Twongeye rero kubasuhuza mwebwe mukomeje kudukurikira ndetse tubashimira inkunga muduha yo gukora share, like ndetse na subscribe. Ubu rero tukaba tugeze muri wa mwanya w'isomo ryacu Basic Computer. Basic Computer rero nk'uko mubizi mu bice byari byabanje twabanje kurebera hamwe insert, twarebye word, muri word twarebye plutôt home tureba ikikora, ibyo igenda ikora, tools zigiye zirimo, tuno twose ngira ngo bimwe twagiye tubireba by'ingenzi muri insert. Twarebye isomo rya table ndetse na pages. Ubu rero tukaba tugiye gukomeza ikindi gice cyacu tureba noneho muri illustration bigenda gute. Muri illustration tuba dufitemo pictures, online pictures, shape, smart art, chart, screenshot ndetse n'ibindi bitandukanye. Ni ukuvuga ngo rero muri pictures dukoresha iyo muri document yacu dukeneye ifoto cyangwa se ari ifoto tugiye gushyira muri document yacu. Ni ukuvuga icyo gihe rero tugiye gushyiramo ifoto, tuzana muri insert tugaklika hano handitse pictures, twarangiza mashini tutujyana muri mashini yacu cyangwa se word tujyana muri mashini yacu, noneho kareba ahantu wabitse ya foto, nimba ari iyi nka ugaklika ukagira insert. Turabona ko ya foto ihitiza muri document yacu ku buryo dushobora kuba twakandika ibindi yaba ku ruhande cyangwa se yaba munsi y'ifoto, ibindi twabyandika. Nuko ngo rero insert hariya kuri insert pictures tuhakoresha iyo tugiye gushyiramo ifoto. Ni kimwe rero nanga online pictures tuhazi iyo dufite internet, noneho tujya gushaka ifoto kuri internet. Kuri internet rero tujya kuri Google tugashaka ifoto runaka dushaka kuinsertinga muri document yacu, noneho tukayishyiramo, twarangiza kuyishyiramo nayo ikazamo ahangaha. Nuko ngo rero ahangaha ni muri pictures twari tumaze kureba. Muri shape rero dusangamo iki. Shape nayo tuyikoresha iyo hari amashape tugiye gushyira cyangwa se ibimenyetso tugiye gushyira muri document yacu. Urugero, shobora kuba wenda ngiye gushushanya nka kariya ka rectangle nako kugira ngo ubone ko yaje, nimba nje ngakirikaho, nimba ari kuri iki kiziga suri yanjye ihita isa nk'agasaraba k'umukara ukuntu, nkanda left kuri suri nkagumishaho, narangiza nkasunika cyangwa se nkakora drag, noneho nkaba nashushanya shape yanjye nshaka. Ni ukuvuga ngo ubona ko nk'uko twabonye muri table ko hano hahita hazamo table tools na shape hahita hazamo drawing tools. Ni ukuvuga ngo aha tuba dushobora kuba twahindura shape yacu ibara, tukaza hano tugashyiramo amabara tugiye dushaka, murabona ko biri guhinduka, cyangwa se tukaba twacenginga cyangwa se twahindura ibara ry'imbere ndetse n'ibara ry'inyuma ryo twita shape outline. Murabona ko wenda inyuma nimagira umukara harahita hazaho akarongo k'umukara inyuma muri shape yacu. Tukagira na shape effect ku buryo dushobora kuza hano tugera kuri preset ku buryo wenda nshobora kuba naza nk'aha ngaha shape yanjye ikaza imeze uku nguku, cyangwa se wenda nkaba naza hano shape yanjye nabwo ikaza imeze uku nguku. Ni ukuvuga ngo rero aha ngaha ni igihe tuba turi muri shape. Ni ukuvuga ngo turacyari hano kuri insert. Nshobora rero no kuza nkafata shape, urugero wenda imeze nka cylinder, ni ukuvuga ngo nkashushanya, mubona ko iyi ni shape bashyizeho. Ni ukuvuga ngo dushaka gukoresha shape tuza hano muri shape, haba harimo amashape menshi, noneho ukaba wafata shape ushaka ukayishushanya. Aha rero ni igihe turi kuri shape. Smart art nayo tuyikoresha ryari? Smart art tuyikoresha iyo ari ikintu tugiye kwerekana, cyangwa se urugero nk'iriko mubona ko bahita baduha amashape, nayo ni nka shape ariko yo tuyikoresha mu bintu bijyanye no kugereranya. Iyo turi kugereranya nibwo dukoresha smart art. Hano kuri smart art ubona ko baduha naho amashape agiye atandukanye. Rero smart art tuyikoresha nk'urugero nk'iyo tugiye kuba twagereranya ibintu. Hari ukuntu ushobora gukora diagram ukagereranya ibintu, cyangwa se ukaba wakora formule runaka, cyangwa se ushaka kwerekana ibintu runaka. Ni ukuvuga ngo akenshi dukoresha smart art. Urugero wenda ninza hano nkafata nka piramide, nkaba wenda nashyiramo wenda nk'iyi ngiyi nkemeza
ubona ko smart art yanjye bamaye banzaniye iri kuri piramide ariko ifite ahantu ngomba kuzuza. Urugero wenda nimba agiye gushyiramo uturere tugize umujyi wa Kigali, hano ushobora gushyiramo akarere ka Nyarugenge, nshobora kuza hano naho nkaba nashyiramo wenda Kicukiro, n'ahangaha rero naho hanyuma nkaba nashyiramo Gasabo. Ni ukuvuga ngo rero mubona ko hano nimba nshyizemo ngiye kwerekana wenda uturere tugize umujyi wa Kigali nkoresheje smart art, ubona ko ninza hano ni uguhindura uburyo wenda biri bube bimezemo, ubona ko bihita biza ahangaha. Nshobora no kongeramo wenda n'ibindi, tuvuge nimba ari ahangaha ushobora gukanda enter kuri keyboard yanjye hakahita haza n'aka kane, wenda nimba ari utundi turere ngiye gushyiraho wenda natwo, cyangwa se niba ari ibindi ngiye gushyiramo nabyo bikaba byazamo. Urugero wenda Nyagatare, mubona ko none ninkanda enter hahita hazaho kandi wenda nkandikaho Nyabihu, ni urugero. N'ibindi ushaka kongeramo bitewe n'umubare ushobora kuza ahangaha. Ni ukuvuga ngo rero dushobora no kuza tugacenjinga uburyo dushaka kwisa, cyangwa se tukaba twaza ahangaha tukaba twacenjinga uburyo dushaka ko iza imeze. Aha rero niho twita smart art. Urabona ko hano hahita haza smart art tools, tukagenda duhitamo. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha turi kureba icyo bita smart art. Rero dufite n'izindi, hari igihe utakoresha iyi ngiyi tukaba twafata n'izindi zigiye zitandukanye ndetse n'izijyamo amafoto tuba tuzifite. Urugero wenda dushobora gufata iyi ngiyi niba ari ukugereranya, hano nkandikamo wenda niba ari nka Nyarugenge nkandikamo Nyarugenge, hano ngashyiramo wenda nk'imirenge iri muri Nyarugenge, hano ngashyiramo Gasabo, hano ngashyiramo imirenge iri muri Gasabo, kugira ngo nerekane muri word yanjye ibyo ndi gukora. Ibyo tubikora muri smart art. Iyindi rero dusanga muri illustration niyo bita chart. Chart rero nayo tuyikoresha ryari? Chart tuyikoresha iyo tugiye gukora ibintu twakita nka statistique, kwerekana ibintu bijyanye n'imibare. Ni ukuvuga ngo rero tuza hano muri chart tukaba twakerekana tugendeye kuri statistique. Abantu muzi statistique ngira ngo murabizi uko bakoresha za chart n'iki mu gihe tugiye kupresenta. Rero iyo tugiye kubishyira muri word tuzana handitse chart bakatuzanira ingero zigiye zitandukanye. Urugero nshobora gufata wenda urugero nk'iyi column, tuvuge nimba ari iyi bamaye nkagira OK, bakahita bamfungurira akantu gataburo kameze nka Excel. Tuvuge wenda nimba ari imibare tugiye gushyiramo uturere tugize umujyi wa Kigali, noneho tugashyiramo n'imibare wenda y'abaturage runaka, cyangwa se y'ikindi kintu tugiye kugereranya muri statistique yacu. Ni ukuvuga ngo wenda urugero ahangaha wenda iyi nyikuremo, hano tugiye gushyiramo uturere, wenda hano turashyiramo Nyarugenge nk'uko twari twabigize muri smart art, Nyarugenge. Hano hirya turashyiramo Gasabo, noneho hano hirya dushyiremo Kicukiro. Murabona ko hano kuri nuza yacu hano byahise biza mu Nyarugenge, Gasabo ndetse na Kicukiro. Kuri seri ya 3 ngiyi nayo yahageze. Ni ukuvuga ngo rero hano utu dukoni icyo dupresentinga ni ibi ngibi. Mubona ko kuri Nyarugenge imibare uko ibigiye ikurikirana biba biri hariya. Wenda hano reka tuvuge wenda ni mu ikigereranyo cya pourcentage y'imyaka, uburyo abaturage bagendaga biyongera, ubwiyongere bw'abaturage. Wenda hano tuvuge ngo ni muri mu bihumbi 2000, munsi wenda ni muri 2005, munsi wenda ni muri 2010,
2010, munsi wenda ni muri 2015, 2015. Ushobora no gukomeza bitewe n'icyo hano ni 2010, hano niho 2015. Ushobora no gukomeza bitewe n'icyo ushaka gukora cyangwa se kongeramo, ukaba wakomeza ugashyiramo n'ibindi hano bikagenda biza. Hano ugenda ushyiramo imibare bitewe n'iyo ushaka kwandikamo, iyo urangize kuzuza kari ugakuramo ugahita usigarana ahangaha. Hano kuri chat title tugashyiramo icyo turimo turakoraho cyangwa se titre ya chat yacu. Ni ukuvuga ngo twari turi gukora kuri population, population rate. Ni ukuvuga ngo niyo twari turi kugira, ariko mu mujyi wa Kigali, ni Kigali city. Population rate mu mujyi wa Kigali. Murabona ahangaha rero iyi niyo twita statistique cyangwa se chat yacu. Ubona ko hano baduhanaho fomu zigiye zitandukanye ku buryo ushaka gukoresha iyo ushaka bitewe n'icyo ugiye gukora. Ahangaha rero ni igihe twahisemo hano kuri chat. Dushobora no gukoresha n'izindi zitandukanye, wenda tuje hano kuri hano ni change colors, ukaba wahitamo amabara. Dushobora kuza hano tugahitamo naho nuza zindi zigiye zitandukanye, ama axe ho tuzabireba nitureba wenda nuza nitwinjira muri statistique cyane. Dushobora no kuza hano change type, tukaba twahitamo wenda iyi ngiyi ya p iba ari uruziga, nayo noneho ikaza ifite bya binuza byacu, za ngero zacu uko zigiye zitandukanye bitewe n'icyo turimo turakora. Mubona ko hano haje twabikoresheje pourcentage ndetse n'ibindi. Aha rero ni igihe twaje gukoresha iyi chat. Screenshot yo tuyikoresha iyo tugiye gukora screenshot y'ibintu turi gukora byacu. Ni ukuvuga ngo iyo dukanzeho gutya bahita batwereka nuza chat yacu kuri screenshot, tukaba screenshot yacu, niba wenda ngiye gufata screenshot ya hano kuri nuza kuri tableau nkagiraho gutya, ubona ko nuza yanjye ihita izamo muri Word. Urugero wenda reka tubisubiremo. Ni ukuvuga ngo ninza hano kuri screenshot nkagira screen clipping, ni ukuvuga ngo ikaza hano nkaba wenda na selecting, mfata left kuri suri nkamanura, ubona ko ya foto ihita iza hano muri Word. Hano rero ku ifoto twabibonye ko twinsatinga ifoto. Ushobora no gukoresha screenshot ifoto, ushobora no kugenda uyihindura uko ushaka bitewe n'uburyo ushaka gukoramo ifoto tunyuze kuri picture. Ni ukuvuga ngo rero ahangaha mubona ko screenshot twayishyizemo, noneho kirika munsi ukaba wakandika n'ibindi bikurikiraho ushaka kwandika. Aha rero ni kuri insert. Twari turi kureba illustration screenshot, harimo n'ibindi bigiye bitandukanye. Ikindi wenda twareba hano tukiri kuri insert, reka turebe headers and footer uburyo tuyishyiramo. Ni ukuvuga ngo iyo turi kwandika ushobora kwandika ariko ku gitabo cyawe ukaba washyiraho icyo twita headers. Header ni twavuga nk'aho ari titre cyangwa se twahita nk'umutwe w'igitabo cyawe, ariko uba ushaka ko kuri buri page izaho. Ni ukuvuga ngo hejuru habanza kuri buri page hakaba hazaho iyo titre yawe cyangwa se footer, munsi yo kuri buri page hakaba hazaho icyo ushaka kugira. Cyane cyane nka headers zikunda gukoreshwa nko ku bitabo, hejuru hagashyiraho nka titre y'igitabo cyangwa se bagashyiraho
nka nyiri igitabo cya lokasiyo ya bizinesi runaka, niba ari bizinesi, noneho footers bagashyiraho, hano kuri footer bagashyiraho aderese harimo na telefone. Ni ukuvuga ngo rero ushaka gushyiraho headers uraza ugakirika kuri header, baguha headers zigiye zitandukanye ukaba wahitamo iyo ushaka gukoresha. Urugero wenda niba nshaka gukoresha headers imeze nk'uku nguku, ugakirikaho ihitizaho hano, noneho ukandika ugakuraho iyi ngiyi yanditse document title, urayisiba ukaba wakandika ibyawe. Noneho ni ukuvuga ngo iyo umaze kuyisiba ukaba wakandika ibyawe, page zose uba ufite hano ya headers zaho. Urugero wenda nituza hano muri insert tukagira page, urabona ko hano mfite page 5, hano hose ya headers hose kuri buri page irazaho. Ni ukuvuga ngo rero ni kimwe na footer. Nituza hano nabwo tukaza kuri footer hano naho tugakirika, wenda tuvuge niba ari footer dushaka imeze gutya, ubona ko munsi irazaho, niba ari icyo twandikaho twandikeho, nayo kuri buri page hazeho ya footer yacu. Urabona ko hano kariho, hano kariho hejuru, hano kariho. Ni ukuvuga ngo ugenda wuzuzamo ibyo ushaka, niba ari nuza aderesi ushaka gushyiraho ukazishyiraho, cyangwa se hejuru niba ari titre ushaka gushyiraho ukayishyiraho, ariko biza kuri buri page. Indi ya gatatu rero ni page numbers. Page numbers ni uburyo noneho bwo gushyira imibare kuri page yawe. Wenda niba ari igitabo cya page 200 ugashaka ko hazaho page numbers, aho kugenda ugende wandika ngo page 1 ngo 2 3, na ibyo ngibyo kugira ubikore, tuza hano handitse page number, noneho tukaba twahitamo page. Urugero wenda reka mfate iyi ngiyi, ubona ko ni page 5 kuri 5, hano ni page ya 4, hano ni page ya 3, hano ni page ya 2 ndetse na page ya mbere. Ni ukuvuga ngo rero iyo tuje hano muri insert tukagira page number, hano zigenda ziza. Rero ushobora gukoresha izo ushaka bitewe n'uburyo uyishaka. Nk'aha naje kuri top, ushaka kuzana kuri top ukazishyira hejuru, ushaka kuzana kuri bottom ukazishyira hasi. Urabona ko hano hasi ziriho page. Ushaka gukoresha iyi ngiyi ugahitamo page number ushaka gukoresha, zose zitazizanamo, cyangwa se ukaba waza ugakoresha iri ku ruhande hano page margin. Urabona ko zino zigiye ziri ku ruhande bitewe n'uburyo ushaka gushyiraho page kuri document yawe cyangwa se ku gitabo cyawe. Niba gifite amapaje menshi ukaba washyiraho page. Kwango rero ibyo nibyo twareba by'ingenzi muri insert, ibindi tuzagenda tubireba nyuma, wenda tugiye kwini tuzatangira wenda advanced, turamutse twitangiye twagenda mbereka ibindi bigiye byisumbuyeho. Kuri design rero ho dukoreshamo iki? Kuri design nta bintu byinshi byo biba birimo dusangamo. Icyo dusangamo wenda ni hano kuri watermark, dushaka gushyiramo nka watermark kuri page yacu, mujyamo wenda nk'inyuma handitseho nk'ibintu, tugashyenda do not copy. Kwanga hano kuri nuza yacu hazaho do not copy kuri page zose. Mujya mubibona wenda nko ku manuza ku madocument classified, wenda confidential. Ushobora no kuza hano handitse customize watermark, wenda urugero hano customize watermark, tugakirikaho. Noneho hano handitse do not copy tugakirika, wenda tukavuga ati birihutirwa, ni kwa twanditse ngo birihutirwa tukagira okay. Ubona ko hano hataza birihutirwa kuri watermark. Dushobora rero no kuza hano kuri page color, tukaba twashyiraho color kuri page yacu dushaka. Niba ushaka wenda gukora nka document cyangwa se page ifite color runaka, ukaba washyiraho color yawe. Ndetse na borders, niba dushaka kuba twakoresha borders ugakirika kuri border, none ukaza ugahitamo ubwoko bw'umurongo cyangwa se bwa border ushaka, wenda nimba ari iyi, noneho ugakirika wenda niba uyishaka use iri circle hose, tukagira okay. Noneho hakaza borders kuri page yacu. Kwango rero anga niho tureba cyane cyane kuri design. No kubikuramo nuko gukuramo watermark, tukaza hano tukagira remove watermark ivamo. Hano kuri page turaza tukagira no color ikavamo. Hano kuri border turakirika tukagira ahanditse none, tukagira okay ikavamo. Nukwango rero aha nicyo twareba kuri design. Naho hano kuri page layout ho dusangamo iyo dukoresha cyane akenshi abari column. Ushaka wenda kwandika nk'ibintu ariko biri ku murongo umwe, niba ari amagambo ari ku murongo umwe,
cyangwa se ku 200. Iyi ngiyi ndakeka kereka abantu bandika ibitabo nibo bayikoresha cyane. Ibindi byo wenda umuntu aramutse ashaka ibindi by'inyongera tuhazagenda tubireba, cyangwa se hagize ikindi kibazo cy'ibyo utasobanukiwe wazakomeza ukatubaza. Rero aha ngaha twari turi kureba Microsoft Word uko igenda ndetse n'uburyo ikoreshwa ndetse n'uburyo babikoresha. Icyo twasorezaho ni uburyo dushobora gusevinga dokima yacu. Ni ukuvuga ngo twarebye uko twandika, turebe ko dufungura, turebe uko tugira, ariko ntabwo twarebye uko dusevinga. Rero tugiye gusevinga tuza hano handitse file tukagira save as. Iyo tugize save as bahita baduha computer ndetse bakaguha namwe mu mafoda. Niba ushaka gusevinga kuri desktop, ubwo ndaza nkirike kuri desktop, bahita bamfungura desktop. Noneho hano bambwire kuneminga, nze neminge nshyiremo izina. Dokima yanjye wenda yitwaga amasomo, nandike amasomo. Noneho nindangiza nshaka kuyisevinga iri nka Word, ushobora no kuyisevinga iri PDF, ukakirika hano ukaza hano handitse PDF, dokima yawe isevinga iri PDF. Ariko ushaka ko ikomeza kuba Word, ugira hano ukarekera kuri Word ukagira save as, ugasevinga. Ni ukuvuga ngo hano deja nuza dokima yacu yajeho ngiyi yanditseho amasomo. Ni ukuvuga ngo rero tugiye kureba noneho iyo wamaze gusevinga uba ukurikiyeho, ntabwo noneho iyo ukomeje no gusevinga ugitangira, ariko iyo ugiye kongera nanone ntabwo ukuza hano ngo ugire kuri save as, ahubwo uraza ugakirika kuri save, ibyo wahinduye bikajyamo. Rero tugiye kurebera hamwe akandi kantu k'ingenzi ariko katari wenda kari muri advanced, ariko wenda nawe ushobora kugakenera. Ako ni akahe rero? Ako ngako ushobora nawe gukenera, ni uburyo noneho dushobora guprotectingamo dokima yacu. Ni ukuvuga ngo niba ufite dokima ukaba ushaka ko nta muntu yinjirira, nta muntu yicokoza, dushobora kuyishyiraho password. Ushobora kumbwira ati, cyangwa se ushobora kumbaza ati babikora gute? Nibyo tugiye kureba. Ni ukuvuga ngo tuza hano, nimba iyi dokima yanjye yitwa amasomo, nshaka ko nta muntu uzajya yinjiramo uko abonye, nkaza hano nkakirika kuri info, nkahita nza hano handitse protect document. Ugikanda kuri protect document uhita ubona ahantu handitse encrypt with password. Rero ukiritse hano kuri encrypt with password, bahita bakuzana ahantu ushyira password, wenda ngashyiramo 1 2 3 4. Ni ukuvuga ngo ushyiramo password imibare ushaka, ukemeza, bakakubwira ngo uyisubiremo 1 2 3 4, noneho ukahita ugira OK. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ningira OK, nkahita ngira hano handitse save. Iyi dokima yanjye ninyikuramo nta muntu ushobora kuba yayinjiramo uko yiboneye. Ni ukuvuga ngo hano dokima yanjye ngiye handitsemo amasomo, ninyikirikaho nshaka kuyifungura irafunguka, ariko bahita bambwira ati shyireho password. Nindangiza mpite nshyireho ya password 1 2 3 4, noneho mpite ngira OK, dokima yanjye ibone gufunguka. Ni ukuvuga ngo umuntu atazira password ntabwo yakinjira muri dokima yanjye. Nshaka rero gukuramo password ku buryo wenda buri wese ashobora kuyinjiramo, nuko handi tunyura tukagira info, tukahita tuza hano tukagira encrypt, noneho tugasiba byandi twashyizeho, tukahita tugira OK, noneho tukagira save, maze ikavamo. Ni ukuvuga ngo umuntu ashoboye kubyinjiramo, noneho na password yazamo. Sa rero murakoze, tukaba twabashimiraga uburyo mukomeje kudukurikira. Twe turi kureba Microsoft Word uburyo ikora, ubutaha no kuza tureba Excel ndetse n'iyindi muri basic computer. Kandi mukomeze mukore share, like ndetse na subscribe, mubone byinshi birenzeho. Murakoze.